Ndagira ngo rero noneho tugaruke ku kiganiro nyakubahwa Perezida Paul Kagame yahuriyemo na Cyril Ramaphosa n'umunyamakuru Rari. Ni ikiganiro ahanini kibanze ku bibazo by'umugabane wa Afurika, uko Afurika ikwiriye gukomeza kwiyubaka idashingiye ku bijyanye n'ubufasha cyangwa se ibindi byagiye bituruka hanze bijyana no kuba Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump aherutse guhagarika inkunga cyangwa se imfashanyo. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame rero yabigarutseho agaragaza ko n'ubundi abanyafurika dukwiriye kwigira, ko tudakwiriye gukomeza kubakira ku mateka y'ahahise, twumva ko dukwiriye kubaho bijyanye n'inkunga cyangwa se imfashanyo. Ni byinshi yabivuzeho, ariko kandi mu gihe bagarukaga ku bibazo byo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'intambara zikomeje kugaruka cyangwa se kugaragara ku mugabane wa Afurika, Cyril Ramaphosa yahise nawe asa n'uwunganira nyakubahwa Perezida Paul Kagame, agaragaza ko nubwo isi yose cyangwa se abaturage bo ku mugabane wa Afurika bazi ko we na nyakubahwa Perezida Paul Kagame bafitanye ibibazo, ndetse no kuba bicaranye bakumva ko igikuba cyacitse, abantu bakwiriye gutangira kurasa amafireworks n'ibindi, bumva ko igikuba cyacitse, ko we na nyakubahwa Perezida Paul Kagame nta kibazo bafitanye, ndetse ko n'ibibazo byo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko biri kugana ku musozo, bijyana no kuba Ramaphosa yemeza ko Afurika y'Epfo n'ibihugu bya SADC bakomeje gukura ingabo zabo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ramaphosa yemeje ko rwose kuri ubu ngubu nawe kashyigikiye ko intambara zose zihari ko zarangira binyuze mu nzira z'ibiganiro kugira ngo bakomeze gushyira imbere amasasu. Ni ikiganiro bahuriyemo, nibo babyivugiye, reka muri gukomeza ubakurikira. But in just a second, President Ramaphosa, but President Kagame, when we spoke in February, at the beginning, shortly after President Trump took over power, you said you supported the cuts to aid, that we as Africans have to be self-dependent. We can't rely on other people to fund our development. A lot more has happened since then that in some ways threaten our economic advantage as Africans. Do you still support largely what President Trump is doing in resetting our relationship with America and forcing us as Africans to step up? Well, thank you, Rari. I think we have to put everything in a context. Whatever Nyakubahwa Perezida Ramaphosa, ariko mbere yuko wenda mbanza kukubaza nyakubahwa Perezida Paul Kagame, twagiranye ikiganiro muri Gashyantare hashize igihe gito Perezida Trump atangiye kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri icyo kiganiro mwavuze ko mushyigikiye igitekerezo cyo kugabanya inkunga z'amahanga, mukavuga ko twebwe nk'abanyafurika tugomba kwigira tugashyigikira ibyacu, cyangwa se tukabaho tudashingiye ku bandi mu guteza imbere imigambi yacu. Ni nyuma yaho hagiye habaho ibindi byinshi bisa n'ibishobora kutugeraho ingaruka z'ubukungu ku banyafurika by'umwihariko. Ese kugeza ubu ngubu waba ugishyigikiye icyerekezo cyangwa se igitekerezo cya Trump yazanye cyo gusubiramo umubano wa Afurika na Amerika, ndetse no gusunikira Afurika mu gukomeza kubaho ku giti cyayo cyangwa se mu kwifasha? Murakoze cyane Rari. Ndibwira ko byose tugomba kubishyira mu murongo w'inyito. Icyo Perezida Trump yafasheho icyemezo cyangwa se icyo undi wese yafataho icyemezo mu gihe kiri imbere kigomba kurebwa rero mu mateka maremare y'ukuntu Afurika yagiye igenda ishyira mu bikorwa imigambi yayo ni mu myaka myinshi cyane ishize. Nibikwiriye ko rero twakunguka gutya gusa, ndetse no kureba ko hari icyakorwa cyangwa se mu byakomeza kugenda bibaho mu rwego rwo kugira ngo twuzuzanye nanone bidushishikaje dutangire kubyitaho icyo gihe gusa. Ahubwo rero tugomba no kuva ku bya kera tukubaka ubushobozi bwacu, tugashimangira uburyo Afurika yakwibeshaho ku buryo burambye kandi budashingiye ku bandi, ndetse no gushyiraho uburyo bwiza bw'imikoranire n'indi migabane ndetse n'ibindi bihugu. Ni muri urwo rwego rero nanone kuba Perezida Trump yarafashe biriya byemezo bishobora kugaragara nk'inkoni cyangwa se wenda nk'ingaruka zikomeye cyane yadushyizeho, kugira ngo twebwe nk'abanyafurika tumenye icyo tugomba gukora, tumenye kumva ko tugomba kwigira. Hari amahirwe menshi cyane kuri uyu mugabane wa Afurika, kandi buri gihe twivugira ibijyanye n'impano cyangwa se n'ibindi biri kuri uyu mugabane, ariko kandi hari amahirwe menshi cyane. Ariko se mwumva ko twazagera aho twifuza
dukomeje kugendera ku mfashanyo cyangwa se no ku bindi twumva ko Afurika idafite, tugomba guhaguruka tukubakira ku mpano zacu n'ibindi dufite nk'abanyafurika. Icyo kibazo rero cyagiye kigenda kigaruka inshuro nyinshi, ni natwe nk'abanyafurika tugomba kwishyiriraho umurongo, tukamenya guhangana n'ibibazo byacu, tudakomeje kugenda twishingikiriza cyangwa se tuvuga twumva ko tugomba gukomeza kwishingikiriza ku bandi. Tugomba gukorana hagati yacu, tukabana mu buryo bwose bushoboka, kuko isi kuri ubu ngubu ibayeho mu buryo bwo gukomeza gufashanya. Niyo mpamvu rero twebwe nk'abanyafurika tugomba kumva ko tugomba gufashanya mu rwego rwo kugira ngo tubone ibyo dukeneye byose. Ibyo byose rero nibyo bigomba kudufasha guhitamo icyerekezo cyacu, tudakomeje kwishingikiriza gusa ku byo abandi baduha cyangwa se ku byo abandi tuba twumva ko bakwiriye kuduha. Nyakubahwa Perezida Ramaphosa, nabonaga ushaka kugira icyo wongeraho ku byo Nyakubahwa Perezida Paul Kagame avuze. Reka dukomeze kuri gahunda noneho y'amahoro, cyane cyane ni ku bibazo by'intambara bikomeje kuba kuri uyu mugabane, by'umwihariko ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari icyo wabivugaho? Murakoze cyane. Ndashaka gushimangira ko ku bijyanye n'ibyo Nyakubahwa Perezida Paul Kagame amaze kuvuga, imigambi n'amasezerano yagiye ashyirwaho kuri uyu mugabane wacu, byaba rero ari ibiganiro bya Nairobi, ibiganiro bya Rwanda cyangwa se gahunda za Afurika yunze ubumwe AU, byose byagize uruhare rukomeye cyane mu gushyiraho urufatiro rwo kubaka amahoro no kugera ku cyizere hagati y'impande zihanganye. Ibi byose rero bijyana n'amasezerano yo guhagarika imirwano hagati y'impande zirwana, ndetse no ku cyemezo cyo gukura ingabo zacu, ndavuga ingabo za SADC zari mu butumwa bwa SAMIDRC muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'uko bigenda bikorwa ubu ngubu, icyo gikorwa kirarimbanije. Ndabizi ko hari benshi kuri ubu ngubu bibwiraga ko njyewe na Perezida Paul Kagame kuba kuri ubu ngubu duhanganye, ndetse hakaba hari n'ibibazo byagiye bibaho hagati yanjye nawe, ariko kuri ubu ngubu tukaba twicaranye, ko nyine bagomba kurasa fireworks cyangwa se bakumva ko hari igikuba cyacitse kubera ko twicaranye, nyine tukaba turimo guseka. Ni byiza rwose Ramaphosa kuba mwarabyumvikanyeho kuri ubu ngubu, mukaba mutagihanganye, mukaba mubanye neza. Oya, ni ukuri ibyo bikorwa byose by'ubufatanye byubatse urufatiro rukomeye cyane kandi rwizewe kandi rwose. But we have, as Africa, to be able to define which direction you want to take and not entirely depend on what these people are contributing. All right. President Ramaphosa, you wanted to jump in. Yeah, on the peace process, particularly in the conflict that's been happening on our continent and particularly in the Eastern DRC, I would like to compliment rather than contradict what President Kagame is saying. The processes that have been happening on the continent, either the Nairobi process or the Luanda process or the AU process, have been very, very essential in building a foundation of peacemaking and also confidence building, up to and including agreements that have been reached for a ceasefire between the belligerents, up to and including the withdrawal of, say, the SADC forces, as they are withdrawing now. I mean, people may think that President Kagame and I are in conflict, and some of you may have thought that there's going to be fireworks as we're sitting close to each other. It is wonderful to see you agreeing and not contradicting each other. You're all thinking it. So all these efforts have been building a very strong and firm foundation. And of course, because ngira ngo rero nahangaha agace gato cyane k'ikiganiro Nyakubahwa Perezida Paul Kagame yahuriyemo na mugenzi we Cyril Ramaphosa karangiriye. Mwumvise ko ikiganiro nagitangiriye hagati ndetse nyirangiriza hagati, kwari kugira ngo mbanze ngaruke gato ku bijyanye n'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kandi ntibibujije ko kino kiganiro cyose ndimo kugitegura ndaza kukibagezaho mu kanya gato cyane mu nkuru itaha. Mukomeze mubane natwe.